abagutu hano abatutsi hariye kwese turi abanyarwanda nta muntu turi hano nta n'umututsi uhari kokari kiri cyonza ni murugo papa akwatana uwa muzima yutageze ntunagereranye urabona yuduje ubwoko wowe ntunareba wowe uranze n'inzoka mu rugo batwicira abana muri genocide ibaze kuba twari dufite abana bane bose tukaba dusigaje akana kamwe nongera subiremo ntabwo murashaka kwivangura abatutsi hano abahutu hano mugira vuba nta muntu urimo hano nta n'umututsi uhari twese turi abanyarwanda cyambere na mbere ndagira ngo mbashimire igikorwa cy'ubutwari mwagize abashaka kubatandukanya bazanye ubuhutu n'ubututsi